mutego wo kujya kuri piste itariyo donc wo kwibeshya muri sense nk'iyo ngiyo gute ariko hari igihe namaze nyine nanjye mfite ibitekerezo nk'ibyo byawe vuga ntariko buriya ntibipfira kuri kanaka ako biriya ntibyawe bipfira kuri kanaka ko hari ahantu byapfungiye hari abantu nyine wajya mu by'umupira wanakumva ariko naje kumenya amakuru sibyo ntungurwa cyane nibyo namenye mpita mfata icyemezo ko ntazongera nzajya nyobera nyine kubo bireba nukuvuga ngo warashakishije nagerageje gukurikirana nsanga abantu nibeshyagaho bavugwa sibyo atari bo kibazo nta naho bahuriye wenda nabyo hari kesi imwe ebyiri eshatu enye eshanu sibyo naje kumenya ko rwose batanazi nza gusanga ntazongera niyo statement ya Karenzi kwibeshya nzajya ndeba niba ari minisitiri ubu ndabibaza Richard wa siporo sibyo ntuwagarukirije n'abanyamuryango uhagurukije ubishaka ariko ubishaka kuko ubizi ko iyo birenze ibyo uko nasanze nshobora kuzibeshya sibyo nkavuga ni nyamara Richard yazamwe na kanaka kandi nkazasanga hari undi utazwi sibyo wamuzanye nkayoba sibyo ukanyera muri sirifasi nkanyera muri sirifasi nafashe icyemezo rero abatagaragara sinzongera kubajyaho Regis utandukanye na Karenzi kuri statement abo mbona jewe ubu icyo mbona abatagaragara je simpakana ko batanabaho baranahari rwose kandi ku kigero cya 90% ahubwo icyo nge mbona ubu nukujya bararije umuntu ushobora gukomeza upampa bari botubwira batubona tubabwira tumwabwize gutya kuko niba tugeze ahantu hajya ko amatora Ferwafa kumva ngo Juvenal na Kenisi bashaka kwiyamamaza bagakangarwa nyuma urumva ariko bo bazamuye umutwe hari igihe mu minsi yashize bitabi ngombwa ku bitari wategerezaga uri buze gusa bakaguye ngo urumva hari buze afande kazura muze kumushyigikira akaba ari ibyo gusa aho byaro bigarukira araza afande sekama nanu watinyuka none kuza ngo kuyamamaza bitinyuke ubu noneho bagiye ubutaha rero bashobora niba ejo bundi muri bigenda binakira yo pointinga kuri abo bantu banyura ubwite bigenda bikiraho buhoro uyu munsi komite ya Ferwafa ntibuzemo abantu batatu barimo batagombye kuba barimo paraporo ya system twagenderagamo baje kubera ko bagombaga ubutaha rero bashaka kuzarenza bamuwatsiye cyangwa se ugasanga nubayoboye nawe kandi birabaye noneho ni nko niba ruwi ari hariya nsinza akaba ari hariya nande wundira atari uko bamiritse mu myanya barimo by the way na Vedaste wenda batowe kubera cyane byo kuvuga ngo niho guhimana na bavuga ati ibintu twayibamo igikiri turabirambiye tugize amahirwe tubonye abakandida babiri hari igihe utabazibeshya kandi bakazireka zose bakazireka none se kankwe nk'urugero Gacinya yari butsinde yaraje guhangana nande harya Gacinya na Richard wa vice president Gacinya yari butsinde Richard nabi yo bamureka kiyamamaza n'ubure hagiye hazaba hereri bareka abantu biyamamaze muri Ferwafa aho ngaho niho ubundi abanyamuryango batabitorera umuyobozi bashaka agahinda kishe k'umupira baze babikora uko babyumva babikora ikinyamupira cyane urazana umuntu akakubwira ati mace zose nabayemo ko ntazi ubwishingizi by'ubwishingizi muzanye n'ibiki sinabikubwiye twari mace nyinshi twakiraga turi muri APR ko nta bwishingizi twasabaga ubu hari umuntu upfuye mu kibuga mwaretse mace ikaba ejo nahoze mvugana n'abantu bari kumwe n'abayoboye uriya mukino ati birababaje kuba mufite araraririye inshuro nyinshi muri match inshuro 8 ariko barakubwira bati uyu mutoza witwa Flick bakakubwira ko ari umunyeshuri usobanukiwe neza filozofi yitwaga Cruyff akavuga ati n'ibintu byo kuraririza isomo yafashe ni chapitre yakurikiye cyane ngo ni ibintu atoza abakinnyi bo munsi wa gatandatu mu kiganiro twakoze hano twatumiye umusore bita Alan Ruberwa muri analyse rigane nibo byibuka neza yabigarutse yaravuze ngo ni ikipe igomba kuraririza njyewe iri match kibana se muhamagara nyimara kuyibona namwe nti ibintu bavuze bari babisomye bari babikurikiye neza cyane ikipe yarararirijwe inshuro 12 mbaparariramo 8 so
ikipe ya Real Madrid kuva ku munota 56 yatangiye gutsindwa ibitego byinshi, yatsinzwe ibitego 4 ariko Carlo Ancelotti mu kanya ndaje mbumvise interview ndayifite, yagarutse ku gitekerezo cyaravuga ngo ninjye wakoze amakosa, nagiye kujya gukina man marking system barampana. Bon, ubwo turabanza gutera icyotezo umusore twatumiye Alan Ruberwa, ubwo ni umwe mu basesenguzi barimo barakora ibintu neza cyane. Ubwo kuri Flash uwitwa Kazungu Clever mugenzi wacu niwe muntu ujya ubwira umuzi ikindi gitangazamakuru ibintu agomba gukora. Arakubwira ati Ardo havuga Imana, ikiganiro cy'ikorwa imikino amasaha 3 ari kugera kuri radio DC uko byagenda kuri radio Rwanda. Ndamukunda cyane. Ubwo nanjye rero bwana Kamanzi uwo musore wawe nutamureba neza abantu bazamukwana, cyane kumuha amafaranga menshi n'umuhanga cyane. Anyway nakari kanyuzemo nkuko ari ubigarutseho Alan turi kugana kwa gatandatu yagarutse kuri offside trap, cyangwa se umutego Barcelona iri gutama amakipe wo kubaraririza hanyuma bigatuma amakipe atabasha gutsinda Barcelona ibitego ngo byemerwe cyangwa se byanatsindwa nyine bagasanga ari offside. Ubwo icyo kintu gikorwa gite? Kuko Real niba yararijwe inshuro 12 mu minota 90 uhita wumva ko kameme si ibintu ni biri kuri plan byikoze ba muri game plan. Icya kabiri unabireba na mbere y'iyi match Barcelona usibyiza inshuro 12 yararije Real Madrid. Mbere y'iyi match Barcelona yari yararije andi makipe amaze gukina inshuro 67 muri no sezo gusa, ziyongera izi 12 zikaba 79. Bivuga ko average kuri ubu ngubu mbere y'iyi match ya Real Madrid Barca byo barararizaga inshuro 7 muri match amakipe bari bamaze gukina match 11 yari match 11 iri abakinaga ejo cyane. Ubwo zinga ikipe ya kabiri burayirariza cyane ni Brighton ifite inshuro 31 yararije muri sezo. Umva harimo hafi kuba kwa kabiri. So rero offside trap ni iki? Uriya mutego bagiye bagwamo kurariza Mbappe bakawugwamo. Banza mbi igitekerezo uko kiba giteye. Hans Flick afata Barca yarabanje yakira nemera ko mbere kugaruka kuri offside trap yarabanje yakira ko equipe idafite amikoro yo kujya ku isoko kugura abakinnyi benshi, ashaka igisubizo muri development ya equipe, donc muri La Masia ajya gushakirayo abakinnyi yazanye abenshi n'abakinnyi babaye formed cyangwa bakozwe n'umugabo